Yes, Ashimne. Dusoma magambo tuvuga umwanya mutoya kugira ngo dutarame igitaramo cyo gusezerana dusenga Imana twiragize Imana ubugingo bwacu dusome mu gitabo cy'imigani igitabo cy'imigani ni ibice 20 no ku murongo wa 29 igitabo cy'imigani ibice 20 no ku murongo wa 29 dusome twese nimba twahabonye igitabo cy'imigani ibice 20 umurongo wa 29 haravuga ngo ubwiza bw'abasore ni imbaraga zabo kandi ubwiza bw'abasaza ni uruyenzi rw'imvi amen muri bibiliya ijambo ry'imana haravuga ngo imbaraga ni ikuzo ry'abasore naho imvi ni icyubahiro cy'abasheshe akanguhe bibiliya ntagatifu iravuga ngo ishema ry'abasore ni ubugangare bwabo naho umutako w'abasaza ni imvi zabo amen dushimiye imana muri uyu mugoroba wa none kuko imana itugejeje ku mwanya wo gusoza iki giterane cyacu turashimira imana isa umwami wacu Yesu Kristo kuko yabitekereje akabisohoza akabana natwe muri cyo kandi akadushoboza kukibamwo twese mwumvise abamaze gushinga intahe hari igihe umwanya uzuba mutoya umuntu ntabashe gushingira abandi ntahe zibyari byagufatiriye kugira ngo utaba mu mwanya nk'uyu nguyu ariko dushimiye imana kubwo intahe twumvise nizirwanya ubutumwa bwiza hariho ijambo ryanditse mu gitabo cy'abaroma niba atari abakorinto ijambo pahoro yavuze rivuga ngo nugururiwe irembo rinini rinjana mu mirimo ikomeye ngo ariko ibindwanya ni byinshi abakorinto hari igihe uzuba n'imana yakugururiye irembo rinini rikujana mu mirimo ikomeye ariko muri wa mwanya imana yaryuguruye ibikorwa ukarwanywa noneho n'ibindi bintu bitari byarakurwanije ariko muri ibyo byose turushishwa kunesha n'uwadukunze imana ihabwa icyubahiro dushimiye imana kuko yatuboneye umwanya nk'uko umuyobozi w'urwaruka abivuze umunsi wa gatanu igiterane gitangura wabaye nk'iri kuri kandi nanone ibyo nari nk'irimwo bigihaye bihambira bihaye bimfata ariko numva nkwiriye kuza nanje naratekereje ntese ese mbahamagare none kuwa gatanu ngo nimushaka kundi mwigisha mbwira abo twari kumwe nibyo nari ko mbona biremereye nti mureke dusubikira ibi ngiba ahangaha hambigizemo iminsi ahubwo tubipangiriye ubundi imana ihabwa icyubahiro ngerageje kubaza uburyo bwo kwihuta ngo nze mu minuti ingahe mbeshitse hano mpurirana n'ica gihe cy'irya sezo y'amafaranga menshi narabajije ndavuga nti nubwo imana ibishoboye ariko reka nkoresha ibyo uko shoboye nibwo bwa mbere nari numva bene ibyo ngibyo ni igihe cyinshi izo sezo ziza zinsanga mu ngendo ariko bigashoboka tukagenda ariko narababajije nti mu ndebere iyihuta ngereyo mu minota mikeya kuko mfite igiterane none baturabizi bati ni muri irya high season bati sinzi nimba bishobora kugira tesa ni nk'abingahe bati ni amadolari 800
ariko ubwo ngubwo nimuvuge ngo amen. Nabonye umuntu ampamagara yanyise Bishop Manasse. Mbona araje arangumbiriye anguye mu nda ati Bishop wanje turakomeye mu Nyakabiga. Nama mbona ko yanyise we. Nti ndakomeye cyane rwose. Narindaga kumubwira ngo sindiwe nkamubwiririki se ko nari nkeneye gusa uburyo nza ntese nyibutsa harya burya usengera iwacu ati ndi umukristo wawe anibutsa ibihe byinshi nama mwemerera pe. Yari yakuyobewe yambwiye igihe yagendeye aravuga ati Bishop atereka ngushingira intahe ntikagira intahe ati burya navuye harya ati n'amagambo watwigishije sinzi uwamuhamagaye ati banzuze tubanze dukore ya misiyo ati reka nabonye Bishop wanje Manasse avuga iryo zina nyine ndavuga nti n'ubundi Manasse na Matiyasi byari bimwe. Ati umaze kunigisha ya magambo meza ati naraje ati none ubu ngubu ati Imana imaze kumpereza imodoka eshatu tizawe ati zanje ati dore imwe ngiyi ati izindi zibiri ziri mu kazi ati urashaka iki Bishop wanje nti ndashaka kujujumbura ubu nyine mfite igikorane kiza gutangira saa kumi ati nta kibazo vuga ngo nta kibazo ati nta kibazo rwose ati reka nkwereke afashe telefone atelefonye umuntu atubu mu minota ibiri nkubone unjanire pasteri wanje afite igikorane mu Nyakabiga gitangira saa kumi ati kandi shaka ikibanza cyiza cya mbere nti cya mbere data cya mbere ni ukuri iminota itanu ntiyashize baraza ngo bamare gushika banshizemo ati Bishop urugendo rwiza ntego ndamubwira si umuntu nama ngenda ndi Manasse kandi ntari we kwere hariko nari we Imana ihabwe icyubahiro ndamubwira nti urakoze cyane mugenzi wanje mpereza nimero zawe arazimpaye ati mpereza zawe ndazimuhaye nti burya nti Manasse turavukana mu ndimwe ndi murumuna wiwe aterega nawe nagasa nkubona mu minota ingahe ntitwasubiye guhagarara ntitwasubiye bari ko bamuhagarika ati nimureke uyu muntu afite akazi saa kumi kubwira amasaha twashwiyeho hano saa munani na nusu ngo ba twari kuri gare du Nord atese gusige he ndamubwira nyine ahomba ntese wubwiye ate ambwira hagiye ntubwubwiye hariya ni neza wangiri nti sinkangaha nashitse naragiye ndepoza igikapu nibwa bundi mwabonye nashitse hano hari umu Bishop umwe witwa Bishop Bosco ni umushumba w'ishengero rya Sarefati yarambwiye ate se Bishop akazi warugizemo iminsi hano ese uko nguko urahitira mu giterane ngo agere aho ngaho atigenda rata ati uzozupfa uvuye kuri podium atariko kuri podium hariho imbaraga Imana yagenye izo zigusanza ati burya umuntu apfa avuye hano kandi iyo umuntu avuye hano siko je se iyo umuntu avuye hano niho uzawumva uko umubiri wabaye ari kuri hano hari imbaraga zahangaha ndashimira Imana cyane yamboneye umwanya simpamagara abantu ku munota wa nyuma ngo birabuze nimuvuge ngo amen. Ndashimira abashitsi bagenzi banje twahudumiye igiterane kuko Imana yababoneye uburyo kandi ndashimira umutware wawe burya iwe yari kwaza kandi yari afite uruhuha ariko umutware wiwe kugira ngo amwemerere ibyo ngibyo byose abize n'intwari kandi uzovuge ngo abantu twari kumwe baragushimiye ni umukozi w'Imana nta wundi wohangura umuntu gutyo nyine
ngwagende. Haleluya. Amen. Ndashimira abakuru b'urwaruka. Fefe ni wari kumpamagara cyane akananyandikira azashaka nko kumpahaza ariko hari impamvu nyina azashaka kumpahaza mu bintu byo kuvukana ariko ndamubwira nti wewe reka gusa tuzobana ureke kuguma ku ureke ati sawa kuwa gatanu gusa niho yambaje tugeze hehe ugeze hehe ngo shike hana ati karibu Imana ihabwe icyubahiro ndabashimira cyane ko mwatwiyumviriye mu bakozi b'Imana bose bari hani Bujumbura n'abandi bari ahandi mwari mufite uburyo bwo kubatumira bakaza ariko kubera kuko mwadutekereje ndabashimiye ndashimira ubuyobozi bw'ishengero rya Gerizo de Zam kubera kuko nabo babyemeye tukaba tugize umukutano mwiza uyu mukutano wabaye ni umukutano udafite jam mwabibonye namwe nta jam hari ukuntu umukutano uzuba ariko ukazuba ubona mwambutiyaje sinzi iryambutiyaje namwe muzo muyibona ariko nta jam irimo nimwe nk'abavuga ngo amen kandi ngiye kuvuga umwanya muto yamaze dutarame tuba nk'abaririmba k'ibisirimba nka bibiri n'indi ndirimba imwe tusengeranire dutahe suko hano baduhaye teme ivuga ngo kumenya iby'Imana ishaka ku buzima bw'umuntu nimuvuge ngo amen iri jambo ndarivuga umwanya mutoya turangirize kuri rya rindi twasize nzira hano uyu munyabwenge ukomeye witwa Salomo yavuze ijambo ryiza ry'igitangaza yaravuze ngo fahari ya vijana ni nguvu zao lakini uzuri wa wazee ni kichwa chenye umvi nimuvuge ngo amen ubwiza bw'abasore ni imbaraga zabo ariko icyubahiro cy'abasaza n'ubwiza bwabo ni umutwe wuzuye imvi zabo ibyo ngibyo bisobanura ngo iki hariwe ikintu Imana iherutse kumpishurira ico kintu ndetse ko ndandika igitabo kibivuga nzitabaza abamwarimu hariya bagerageze kugikosora tugishire ahabona kugira ngo abantu bagisome nimuvuge ngo amen hari iconyi uwiteka satani yashize mu itorero ubunyine ico conyi ni ikintu kimeze gute ubu ngubu abasore hari mu kubwo bitegereza abasaza bakavuga bati mwebwe mwabasazamo igihe cyanyu cashize niko kuvuga ati mwashize mwemere kuko mwashize satani ni umugome mubi cyane ngiye kubabwira ihishurirwa Imana yampaye kuri iryo jambo nimuvuge ngo amen ibyo nibyo Imana ibashaka noneho bakavuga bati iyerekwa mwari mufite ryabaye expired ryataye igihe n'ubu ngubu turi mu gihe mudahaye mubasha gusingira ni mwemere kurekura muduhe kandi bakavuga bati murekure muduhe abasaza nabo bitegereza abasore umusore yahaguruka yasirimba cyangwa yavuga ijambo cyangwa yagira gute bakareba ati mwabasore bati mwebwe muraye muri gusambura itorero ry'Imana twebwe suko twasenze ibintu suko twagaza tubijana noneho abasore ntibemera abasaza ntibemera abasore haba nka conflit des âges de génération iyo conflit de génération nicago gikomeye caje kwitorero ry'Imana ngiye kubabwira ico Imana yampishuriye kuri ico kintu nimuvuge ngo amen ntubona izimbaraga z'abasore abantu bazikeneye ubunyine badakwiriye kuzisuzugura ni abasaza ubu ngubu dufite inararibonye ryinshi vuga ngo ryinshi sha ubuzanga cyangwa ubyemerera irahari ariko ubu nararibonye dufite niyerekwa dufite ntitugifite imbaraga zo kurishira mu ngiro
wabyumvishe mbo namwe rero imbaraga mufite mukeneye inararibonye kuko mukoresheje izo mbaraga mudashizemo ubunararibonye muzozikoresha nabi burya uwohereza umuntu inkoho akayiguhereza utayifitiye uruhusha kandi batayikwigishije neza burya umuntu yomara abantu seko taho nukuma ngo impano mufite ingabire mufite n'imbaraga mufite mutabonye ubunararibonye mutabonye ubwenge bw'abasaza mutabonye mudakoresheje archive zabo n'ubuhanuzi bwa kera bwanditse ku makayi ya za gasuku izo mbaraga muzikoresha nabi murashibuka amakayi ya gasuku usare na gasuku yarushingashira twebwe twagaza tugira ibahati wabona ikaye ya gasuku akaba ariyo wandikaho ubuhanuzi vuga ngo gasuku urayize gasuku ubu ngo buziracahaba taze santazo zarashize ariko mukeneye bya bintu byanditse kuri gasuku timukeneye gusa ibintu byanditse mu ma tablet na iPad oya ahubwo mukeneye n'ibintu byanditse hehe muri gasuku none bya bintu byanditse muri gasuku n'ubunararibonye bubigisha uburyo mukoresha imbaraga mufite nimuvuge ngo amen satani rero yarahagurutse mwebwe abigisha mu ndirimbo abigisha mu ijambo ry'imana abavuga butumwa abahanuzi imana yampishuriye ikintu kivuga ngo nimuvuge ngo amina enda nimuze muhuze imbaraga z'abasaza ubunararibonye bw'abasaza mu buhuze n'imbaraga z'abatoye ni ukuvuga ngo positive izobihuye na negative bibyara umuriro positive yonyine ntiyobyara umuriro muzamubwira ngo ababikoze positive na positive ntibaho negative na negative ntibaho siko mwari ariko iyo uhuje positive na negative ni ukuvuga ngo uku kudashobora kw'abasaza ariko bakaba bafite inararibonye nuku gushobora kwanyu ariko mukaba mudafite inararibonye nimubihuza umuriro uzaka mugani wanyu ariko nta muriro uzaka mugifite imbaraga zanyu kwanyu abangaba bagifite ubumenyi kwabo nimuhuze ubumenyi n'izo mbaraga bivyari bikorwa byiza nimba hari umuntu numvishe navuge ngo amen mugikorane mperutsemo nimuvuge ngo amen hari ukutumvikana kwari kwarabaye mu bayumbe bo mu Rwanda murabibona zari bigize imyaka ingahe itandatu twaragiye dukora igiterane ngo tumare gukora igiterane ndababwira hiyeme jaba hari ibintu imana yampishuriye ndabivuga bende uko nguko mbivuze nimuvuge ngo amen twari kumwe n'abasiritanda rusingizwa n'abarubogora barambwiye ngo uzoramutse bisho wakirizo ntasho ntaza kwibagirwa ego no ndababwira ese mwabasaza twebwe turashaje ariko ntitwo kwiyita abasaza tugihaye tubabona jewe imana yambwiye gushimbwira ati komereza aho ngaho imana ihabwa icyubahiro barahaguruka bati uko uyu mugabo yavuze nimukumvire duhamagaye baba yumva ariko imana ni nziza ese muzi yandirimba ivuga ngo umwami ni mwiza pe nimuze mwegere kidari yewe abasore muza muhaguruka ndetse bamwe bafate za mikorofone nk'uko navuga kano karirimba bamwe bakama bakaririmba abandi bakama bacuranga timukaza mu ruha mutegereza ngo tubahamagarire iki mwebwe mwampamagaye cyangwa nje uhagaze ngana gutya muba muhaye mushaka ngo ni mwebwe murushe nimuvuge ngo amen haleluya igikorane cyarangiye kuwa Mungu hano imana ihabwa icyubahiro kuwa mbere turazamuka tujya Kigali tuja tubonana n'iyindi team tutari turi kumwe tuja mu gikorwa kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu mu mugoroba saa kumi n'imwe barababarira ubu ngubu baravuze bati abasaza b'ikanisa ba pastori
hasigaye gusa gushiraho ubuyobozi duhuriye tuti cyane nimumpangure ganaje ngende muri ico giterane kindi ibyo by'ubuyobozi bizoza kuba nyuma cyangwa mu bishirebe basore bacu ikimana bashakaho ni nimugerageze gukenera uko aba basaza bagize njewe urugendo rwa mbere rwo kuvuga ubutumwa nagize narugize muri 81 uwari udushoreye ni pasteur Pierre ngu 81 nta muntu mvuga ariko ndamubwiye mpese icyo gihe wari waravutse toyaya ariko ubunyine none se kutari uhari nikubwira ngo uje kubaza Sikieri amagambo y'ukuntu ibintu bisa bigenda ngo Sikieri ngo ni expire didi wewe nago abari bahari muri 81 abangaba bose ruhamba bwo ushiramo uko habana 91 ntariko dore ngene bameze ariko wababwira uti nimugende mufukame mubaze ibintu uko biza bigira ngo ngo reka vie fahari ya vijana ni nguvu zawe imbaraga urazifite ndabizi ariko nizitabona ubunararibonye urazikoresha nabi nimba hari umuntu uhaye unumva navuge ngo amen icyo nicyo imana ibashaka imana ihabwa icyubahiro abasaza nabo bakireba bano bana nuzoza ubona umwana ashinze amahereka hano nimuzoza musohoka hariya ari abakuru b'abayumba ari abakuru b'abakorari ari abakuru b'urubyiruko washingiye amaheniki uri muri siporo yitwa mwe umubwire ntimukaza mwama muvuga ngo babana batewe gusa iyo umuhamagaye ukamuhanura haleluya abasaza nibababwira bati muzamugira gahunda ngo gahunda ngo gahunda se yo Pawulo yaravuze ngo uzucaha abagira gute izo n'imana ibashaka namwe ntimukabarere ngo muvuge ngo ibi ngibi ni iby'abasore ngo sha ngo batangiye gutya ngo barananiwe gituma tuza tubabwira bananiwe ntituma tubabwira bashoboye fahari ya vijana ni nguvu zawe fahari ya wazee ni kichwa chenye imvi nimuze duhuze izo mbaraga Imani have it over here. Hallelujah. Hallelujah. Bimbereye umugisha n'isi nabona uko nasobanura rukundo rwe ndaguvise rugeze ku mutima duhe imbaraga nyazo zibohora mutima uruzuye umwami ni mwiza mbumva imbaraga nyazo zibohora twese kumenya umukiza kumenya umukiza abagize twese twitabire mu izina rya bimbereye umugisha rukundo gwe rugeze ku mutima duhe imbaraga nyazo zibohora umutima uruzuye umwami
shiramanga Mukira shiramanga Umwami ni mwiza Umwami ni mwiza pe Aruke Aruku mutima Mukira yagutinya Mukira yagutinya Umwami ni mwiza muri uyu mugoroba mu izina ryayo mumpeze ku ijwi ha nimuvuge ngo amina haleluya reka nkubwire uko Mose na Yoshua bahererekanye ububasha Mose amuhereza ubunaribonye afite Yoshua ashiramo imbaraga yari afite kubwira ikintu zazaye isimani dushakaho Oh, hallelujah! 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 ntabwo imana yagaye eri kandi eri ntabwo imbaraga ziwe zigeze ziba nke hofuni na fene yasabana biwe bakoze amanyanga basambanyiriza abagore ku gicaniro bakaza bakuramwe ngo bakazane ibyuma by'intosho ngo bisongoye ngo bakaza bakavuga bati uru rugimbu ni murukuremo ngo bonyine bagafata cyacumu ngo bagati kuri nyama bashaka kandi imana batarahereza imana zabo ariko hofuni na feneas bariko bakinira ku muriro niko teoje na heruse guhimba indirimbo atuzo kinisha amazi naho muriro atuzo gutwika nimuvuge mu amina haleluya eri ahamagara hofuni na feneas arababwira ngo ariko mwabanda uwo musho mubi mwawukuye kurinde ko ntawugiraga ati mani zobagirira nabi Banga niye eri, alikusu kufuga ngo eri, ngo yara shiki kibza haza hofuni na fene yasa. Nimufuge kwa amen. Amen. Umusume eri ngo yari yichaye munguni, kari uri ya mungu yichaye. Kani uri ya mungu nejo ni hoyara. Muramuzi. Uraho eri ngo yari yicaye eri ngo yari yicaye hariya munguni mwabonye munguni munguni ni hariya mu mfuruka ngo yari kwagira gute ngo yari ko yisinziriraho ariko yari yicaye munguni yo mu rusengero ntiyari yicaye munguni yakabare ntiyari yicaye munguni hano yari yicaye munguni yakabare kubera intege nkeya z'umubiri z'ubusaza Haza umwana w'umukobwa utari warabyaye. Zelive batrofetaya. Ngiye kubabwira ikintu kiza gitanga ubugingo. Uwo mwana w'umukobwa ngo yari yarasenze amasengesho ngo aruhe arashira akayishiwa. Uzikwishirwa. Ugasenga ejo bundi ni Kigali umuntu umwe yaraje arambwiye ati narasenze ngo nduhe mbwira Imana ati Imana urumva rero amasengesho nari mfite narayakubwiye. Tayandi sigaranye Tayandi atugende uhebure nimba umpa umpe nutampa wicare tayandi masengesho sigaranye nivuye inyuma nkamabinga ati naravuze ndasarara tayandi masengesho sigaranye nimwe nkabagira gusha mu izina rya Yesu ngiye kuganira n'umuntu wasenza amasengesho aho yahuwa kayamara umuntu wamaze amasengesho naramubwiye umaze kuyamara umaze kubwira imana ati narayibwiye gutyo le meme jour ati ransubiza singira ngo nababwiye ngo turimo kwicisha imana amajambo punguza manene
acha maneno weka imani. Acha maneno aongeza imani aongawa imani konda havuga ariko uwo muririnzi hari ukunda zavuga murabizi namwe imani habwe icubahiro wa mwana wa mugore Hana arasa ngo amere gushika ngo arasenga ngo ntiyari akivuga izina ngo ryumvikane abajambo yumvikane dore uko Hana yarasiga yasenga ariko uzi kubona umugore mu muhanda aha yagenda hari imana izisubiza nabamaza amagambo yashize ivuga araza ngo amere gushika ngo yegera ngo aramubwira ati Eri ngo mubone hari yaramubwira ngo ariko wa mukobwa nta nasone ufite zo kuza wasinze mu rusengero kansangamo ana ati sinasinze ahubwo mfite umubabaro mu mutima era tese n'umubabaro wahaye kugira gutya yego nti wasinze ati sinasinze era avuga ijambo rimwe vuga ngo rimwe aramubwira ngo mukobwa wanje genda uwiteka guhereza ico wayisabye se fini aragumara ahunyiza yarekaga guhunyiza ari umusaza izo ngizo nizo basa bavuga ngo ntege nke yazaye none se niwe wari warishashije hanyuma ana ngo arataha ngo aryamana n'umugabo wiwe asamine ni ukuvuga ngo Elukana yari ahari na Ana yari ahari nta cyari kibuze ariko cyari kibuze ni ijambo mama we ni ijambo wari ugize iminsi usenga ureke ijambo Imana yampaye kuvuga riherekeza amasengesho yawe niryo wari ubuze ngiye kukwaturaho ijambo wari ubuze kugira ngo ibitari byarashobotse bishoboke Imana ihabwe icyubahiro abangaba bariya abapasiteri banyu mubona barashaje ariko basazanye imbaraga ntimwavuze ngo tuvuge ngo iby'Imana ibashakaho nimugende mu banyunyuze buriya bunararibonye ni mwebwe mufite imbaraga zo kubikora ibo bafite ubunararibonye ariko ntibo bakibonye imbaraga naho mwebwe nimubegera mukabumvira mukitonda muragenda mukoporora biriya byose bafite kandi mwebwe munafite n'imbaraga mufite bibiri mwebwe ibo gusa basigaranye kimwe bafite ubunararibonye ni iki Imana ibashakaho urazi icyo Mose yakoze ngiye kuvuga ijambo ma ngiye kuvuga ijambo iri jambo sinari nariteguye muzo mvuga ariko iri jambo ngaha rirasa nirivuye from heaven ubu nyine bije none aha ngaha Imana ihabwe icyubahiro haleluya umunsi umwe Imana ngo yarebye abisirayeli ngo ibona bakunguka ibandi bafite umwuka wera Imana ntiyavuga ngo reka ibahe umwuka wera iragenda biravuga ati Mose umwuka naguhaye ni mwinshi noneho mu maisha yawe mu myaka uzobaho izi mbaraga ntibuzikoresha zizoba zitarashe ati none sinsubira kuzana izindi mbaraga mu ijuru ahubwo reka ngukuremo imbaraga zimwe umwuka umwe ukurimo nuzuza abangaba 70 aba kandi nubwo nuzuza aba bantu 70 turupunguka nimwumve bene abo bagabo umva brandi mugende n'aba bana mwese ubu ngubu uri kuja gusenga Imana ngo mana ngo umpereze kwerekwa ngo zanerekwa abarozi bareke ku Imana izokurinde kwerekwa uzubereko ngo bagire gute ariko abantu buzuye ubwoba nubwo reka nkubwiye Imana iguhaye umwuka wo kwerekwa abarozi n'abasambanyi n'abizi wohungabana oyaye haba naho waba atari umwuka mubi ikawuguhereza ari umwuka mwiza ukazubamenya none se umurozi yoza yicara umwuka we akakubwira ati uyu ni kabutindi ubu kigize amahoro se ariko uzi gusengana n'umurozi kabutindi gituma muri gushaka kwibuza amahoro bamara kwibuza amahoro bakubwira ngo uyu muntu
ngo afite ibihuru ariko abantu bari mu gutinya ibihuru babagabo baba Kristo iyo aba bana vugaga bate afite icumu cyangwa icyumu urasara umuntu wo gutinya ibyatsi ya ubwo gitinya ibyatsi nibihuru bakureke kandi nukuri ndarahiye iyo abantu bazuse abarozi bazaba batinya uranumvise neza ariko iyo abantu banebwe abakristo nibo bazaba batinya abarozi uguze ubatinya uranebwe ngwino tugusengere ureke ubwo bunebwe bwawe uri mu gutinya ibyatsi ngo birakurya nguyu muntu ngo numunyabyatsi nguyu muntu ngo nubunyabi iyo yahiye yaro akahira akagorwa no kwahi uri mu gutinya ibihuru ngo bizokubura gute uko nuguteshangwa mu itorero ry'Imana ariko abandi bagabo bari buzu uyu mwuka wera kuburyo Imana idasubira kumanura uwundi hejuru nimuvuge ngo amen aho ikagenda igakora muri wa wundi ikavuga ati uno mwuka wo kugirira nabi ni mwinshi iragenda umwuka wari muri bose iragenda gushira mu bagabo 70 ngo hari hasigaye abagabo babiri bataje mu iteraniro birudadi nandi hari na medadi abo bagabo bari bitaranwe se bari bajetse kuza mu materaniro gute sibyo nababwiye muzamwitabira amateraniro uku nguku aba basore ba Gerizo de Zame bokora igiterane ku bwawe ariko uba wagize ubwenge ukaza none bazabasha kukurengeza mu wawe mirudadi na medadi noneho ngo bari abantu bendeza abantu 70 ngo bamara kwendeza abantu 70 ibo pi abana habari noneho urya imana ihayisiranu mukuri muri bose wibaroza muri we mwene jewe ndiko ndabwira abapasiteri ngo dukwiye gukora ihererekana bubasha tuyisuke mu basore bacu duhaye tubona bizeye nibo bazosigara n'amatorero yeye imana ihabwe icyubahiro bamenye ibikwiriye kugenzerezwa mu nzu y'Imana wa mwuka ngo uragenda ushikira na medadi na mu mahema iriya bazembeye bishaye sinza yo bari barimo nabwiye bishop umunsi umwe twicaye ndavuga nti bene aba bantu bakunda gufatwa no kugambana abantu bagambana babagabo n'abagore baza bahushukwa n'ibintu byinshi cyangwa bakaba abanyeshyari iyo umuntu afite ishyari ibintu byinshi biza bimutambuka ni ukuri kw'imana narabibonyaga ndashaje narabibonye nono birudadi na medadi iyo bari imana ngo ibagirira imbabazi nabo ngo babona irya mu materaniro irya mu makobe ibyo bari bari simbizi nimba ari izo ngizo navuze cyangwa nimba ari ibindi ngo babona bushuko imbaraga z'umwuka wera Yoshua ngo arirukanga ngo aravuga ati Mose ati ibintu byabaye nabi ati medadi na n'uwo mugenzi wiwe ati ko barahanura byamye bikika pe iriya mu ngano ati none nimuze mubabuze Mose atoya ati tubaburize atari koko barahanura undi ati ngo icompa ngo abisiraheli bose bahanura yewe narishatse kukubwira ngo umwuka wari muri Mose imana ntiyakuye uwundi mwuka mu ijuru ahubwo yakuye wa wundi wari muri Mose akarushira mu bana Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana Mose aragenda abwira Yosuwa aramubwira ngo Yosuwa ati ngiye gupfa. Imana ngo aramubwira ngo genda uzane icyubahiro cyawe ngo uguhereze uzane ku cyubahiro cyawe uguhereze Yosuwa. Hari ibintu bibiri biteye ubwoba. Biravuga ngo icyubahiro cy'Imana ngo sinzagihereza uwundi. Ariko hari icyubahiro Imana izihereza abakozi bayo. Na Yesu yarabivuze ngo waliyo mutumikia Yesu Mungu atawaheshimu sana. Icyo cyubahiro Imana iziduhereza shobora kukigufata nkaguhaho. Umugabo umwe yanditse aravuga ngo nkabende kwa kundi ngo umuntu yosaba imboga ituka ibiri ya ruguru umuntu yagaza asaba imboga undi cyangwa akamusaba amazi cyangwa akamusaba umuriro. Ngo icyo cyubahiro
nguhaye ngo kizoza gituma abantu bakumvira nimutegera abasaza ngo babahereze kucubahira imana yari yarabahaye abantu ntibobumvira none ngo mukaza murakara intambara zikaba zirabaye n'intonganyi zikaba zirabaye Mose yahagaritse inyanja ariko Yosuwa kubwo kumvira kubera kuko yari yahawe bwa bubasha bw'uwo witaga ubwo yitaga se iwe yahagaritse izuba inyanja ni ikintu umuntu ashobora gukoraho ariko izuba arihagarika atarikozeho mwebwe nimwakiri kiri mu basaza ntimuzohagarika inyanja itukura na Yorodani gusa muzohagarika n'iki n'izuba n'ibyimana bashaka umwami ni mwiza mwama mutangirira aho ngaho Yes. Oh. Umwami ni mwiza pe. Ni mwiza pe. Umwami ni mwiza pe. Ni mwiza pe. Umwami ni mwiza pe. Umwami ni mwiza pe. Ni mwiza pe. Ese nawe uramukunda. Ndamukunda. Ese nawe urabihamya. Babihamya. Umwami ni mwiza pe. Umwami ni mwiza pe. Ese nawe urabukunda. Ndamukunda. Ese nawe urabihamya. Babihamya. Haleluya. Abahamya kuko umwami ari mwiza nimuvuge ngo amina. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Ikindi kintu kuri izi nyigisho z'abasore bari badutumiriye turangizanye na kakana ni iki ngiki sinzi ikintu cyabaye abantu barimo kuja kuvuga ngo tuko wakati wa neema ngo byose ngo byararanye uku nguku mwebwe muri somye ubunyi ariko turigiranye imyaka 50 ese ubuntu bari mu kuvuga bwaje buju cangwe nibwa bundi natwe twagiriwe nimba ari bwa bundi twagiriwe ubuntu bw'Imana bukiza abantu bwarabonese buzanira abantu bose agakiza bwarabonese butwigisha kureka kutubaha Imana bwadukuye mu mategeko ya Mose butwinjiza mu itegeko ry'ubuntu ubuntu bugira amategeko kuko nta butware nta bwami butagira amategeko yawe icyo kintu fefe mucigisha abana none umuntu azayoba ariko ayobe yumvisha si ukuvugaga ngo tuzo twarinda abantu kuyoba abayobega bari bahari haba n'igihe cya Yesu ikindi kintu cya gatatu ndangirije ni cya kintu cy'isadaka nicyo ngiye kurangiriza nirinde hari abantu kandi iyo bagiye kuvuga ubuntu ndayishimiye yewe nimusome bibiliya mukomeze imitwe mwebwe mukiyifite iyo abantu bagiye kuvuga umuntu nabi baza batandukanya isezerano ryakeranirije mwarusha muhagarare naje ndahagaze ko turigisha twese ko turakorera imana twese nimuvuge ngo amina baza batandukanya isezerano ryakeranirije cya kintu navuze ejo singitindamo mugende mukirwanye nk'igishaka kurimbuza itorero niba ashaka kuko imana imufasha azovuga ngo nicyo gituma ubwo umwami azantabara nicyo gituma nzobonera ibyo nshakira umwanzi wanjye akemera zaburi akemera kuva akemera iki ariko bavuga
ikintu kimutusha kimukoraho nimutange imigabane ya kimwe mu icumi murebe ko ntabagomorera imigomero yo mu ijuru nkabahereza imigisha mukaburaho mu ikwiza ngo icya cumi ngo cari ica abatanzi ngo none ubu ngubu ngo abatanzi bari hehe bari hehe abatanzi bari hehe kwe kuko abantu ntibari mu kwigiza kanaba abatanzi bari hehe turi hano turi hano ni gute abatanzi bahagaze bagira tudahaye tubwire ese mudakeneye abatanzi bo kubigisha no kubatoza inzira y'imana mukeneye abatanzi bo kubagira gute dusubire tubage inkase kandi ariko twoze ibaga mwebwe mudatanga ica cumi mwoze itanga kwe mwoze itanga tuvuze ngo dusubire muzo kubaga amaka n'amahene reka nkubwire umuntu nakubwira ngo tanga igitambo kugira ngo ubabarirwe ibyaha uzomukomeshe ku izina rya Yesu azoba yatewe azoba arimo abazima hari igitambo kimwe cy'amaraso ya Yesu Kristo yatambwe biboneka bihagije duhinduka abana b'Imana ariko nta mwami utazukenera ituro ry'abantu ayobo nimuvuge ngo amina icyo kintu mucigishe ni ubuyobe bwaje mu itorero Pahoro yandikiye abagalatiya arababwira ngo nihagira umuntu ubabwira makuru tutababwiye ngo nashaka bavuye Yerusalemu cyangwa ndetse abari marayi kuvuye mu ijuru arakavumwa ariko Pahoro ati uwo mumarayi kuzobuhaye uteshaguzwa avuga ubutumwa tutavuze n'umumarayi kanyaba hari ubundi butumwa mwamenye twebwe tutasanga izo bintu ko ari bitatu nibyo Imana ishaka kuko tugenderamo nimuvuge ngo amen reka mvuge kano kantu ndangiza amaze dutara uko si uko ba ni uko nguko ibyo ngibyo birahagije ni byinshi ntawo bimara reka mvuge kuri Aburahamu Imana yaramubwiye ngo zoguhereza umwana ngo abe nka ngo abe sekuruza w'amahanga menshi ati ni ukuri Imana ati kabisa uzomumva ati nzomuguha ndetse uri sekuruza w'amahanga menshi okay arashatse umugore w'iwe imyaka itandatu irindwi umunani makumyabiri mirongo itatu mirongo ine mirongo itanu Aburahamu ati niko Imana irasubira iragaruka iramubwira ati Aburahamu sohoka urebe inyenyeri ntubona ziriya nyenyeri uko zingana Aburahamu ati njye ko ndazibuha ati ziharuhu Aburahamu ati ntushobora guharura inyenyeri zingana kuriya aterega abana bawe niko bazongana Aburahamu ati yekoyo databuja we atese ati kandi iki gihugu ni wewe nzogiha iki gihugu cyose atese uzokimpa ko nshaje n'umugore wanje kaba ndafite umwana ese uzuvuga ngo uzokimpa gute ese uyu mwana Ishimayeli ni we uzoragwa Eliyazari atese Eliyazari ni we uzoragwa ibyanje Imana iramubwira ngo se niriwe wakubwiye ko ari Eliyazari uzoragwa ibyanje umwana uzobyara wewe na Sara Aburahamu ati yoga ni ibanga ryawe Imana ati ni ibanga ryanje wari kugira ngo uramfasha twariganye nawe wewe Aburahamu Aburahamu ngo aravuga ati reka nyibaze nanone nishaka inishi ese ikinyereka kuko iki gihugu nzokiragwa n'abana banje ni igiki Imana imubwira ijambo ryoroshye Imana iramubwira ngo ugende uzane inka y'iriza ati nimara atugende wubake igicaniro uyitanga numara kuyitanga ibitambo bimuze ubishira hari ibindi ahangaha uzegeranye numara ubirinde ndaza guca hagati y'ibitambo jewe Imana nubona biciye hagati ukabona umuriro uratumutse umwotsi uratumutse umwotsi utwise ziriya nyama ni ukuvuga ngo ni ikimenyetso cy'uko uzobyaha kandi ni ikimenyetso cy'uko uzohabwa kino gihugu aragenda atema ya nka yiriza agerekeranya bya bindi mu mwanya ngo Imana ngo iraza ibica hagati bisobanurwa ngo Imana izica hagati y'ibibazo dufite bimwe biri ya gauche ibindi biri ya droite ukabona ubiciyemo ukabona urakiza abantu baza basuzugura ituro mureke tugende ni ukuri kw'Imana mureke tugende ukuntu Imana yarivuze hariya n'ukuntu ituro rigira imbaraga icyatumye Aburahamu ahabwa igihugu cy'abandi n'ituro yari yatuye ni ko Imana yamubwiye tura ndama kiguhereza
ubungu buri yakimuhaye ntibari mu gukubita amashumu yandi baramije baramiza kuriya Isiraheli iracagize ubungu buho bimaze gukomera kakurya kwa mabuye muri diplomasi byarakomeye iyo banyuzuze mu migeri iko ntibazabaraho bakoza mutwaza ni igitambo yatanze icyo ushaka guhabwa nigerekezwe n'igitambo nimuvuge ngo amen reka mbabwire wa mwami w'umunyamahanga naho ngaho ntabwo amaze turirimbe n'abantu dusenga imana ngo usengere nawe usengere nimuvuge ngo amen hari umwami w'umunyamahanga ni umwami w'umumoabu abisiraheli n'abamoni baraje baramuzunguruka wumvira ijambo igitambo ntikigira imbaraga kubizeye gusa n'abatizeye kirazira nimba usoma uje kwasoma ndakubwira noneho baraza baramuzunguruka ngo agerageza kurwana abamoabu n'abantu bagaza barwana birananirana pe ngo bamare kunanirana wa mwami w'umwabu ngo araza ngo arabaza ati ariko uku nguko abisiraheli babaye gute izi mbaraga bazabigira he umuntu umwe ngo aravuga ati umutanzi bari batetse ngo aravuga ati abisiraheli nta zindi mbaraga za ati imbaraga zabo ziba mu bitambo ibitambo gute naho ubwo ngubwo ngo bakaba bageze mu marembo ati ni ukugenda ukubaka igicaniro ukazana igitambo ukagitamba ukagihereza iyo mana yawe ati bazabama bahakura imbaraga zitangaje uwo mwami w'umumowabu ngo aragenda ahamagara umwana w'umuhungu w'imfura ngo yari araye niwe wari samurago niwe wubaye umwami aramuhamagara ati ngwino hano peti ngo abwira abasirikare b'abapemebi ati nimubohe uno mwana aragenda yubaka igicaniro ku nkiki azana wa mwana wiwe aramutemagura aramutanga reka ndebe kuko uyu muti uzi ukora abisiraheli ngo barareba batese kuri uriya mwami ageze gute batatanze umwana wiwe batese w'imfura bati baravuze ngo ni imfura uriya niwe yoraza ubwami ndahira ni ukuri bati aramutanze undi ati amuhaye iki ati ngo amuhaye imana yacu umukomanda w'abisiraheli ngo arababwiye ati nimushire imbunda hasi nimuhoje dusubireyo ati imana yacu ntiyotambirwa ngo nitumara ngo dusubire dutere uwayitambiye imana ikiza umwami w'umumowabu kubera kuko yize inzira yo gutanga uwo mwami ngo yari yaranyaze abisiraheli washuru aragenda batuza hamwe n'abandi bukeye ngo intare ziraza ngo zirabarya zikica umuntu kisime zibiri zikica undi ngo wari waravuga ati ko intare zimaze abantu umutambyi wari waranyazwe ngo aramubwira ngo genda uje kwiga imigenzo y'imana y'aba bantu wanyaze ngo arabaza ati imigenzo yanyu ni iyi tuba dutambira imana ibitambo ati nimumpereze umutambyi umwe muri mwebwe genda wigishe abantu bose banje batamba baragenda baratamba intare ngo baziherutse uwo munsi imana igakiza abanyamahanga batetse isirayeli kubera kuko bize kugira gute gutamba ibitambo icyo kintu badaha muzocigishe ntikigatakane abantu ntibakazabaza mu itorero ry'imana ari ntaturo imana ihabwa icyubahiro amasengesho dusenze tuyaherekereze ituro kubera kuko imana ari umwami mwarakoze kuduhamagara nimuduhamagara kandi tuzitaba imana ihabwa icyubahiro dukomeze tumenye ibigenzerezwa mu nzu y'imana rya jambo rikuru muri bibiri ya yohana gatatu cumi na gatandatu haravuga ngo kuko imana yakunze aho iki bibiri ya gatatu isezerano rya kera uwo uvuga uti wagumye kugenda mu isezerano rya kera ngo abantu badukuye umuti turi mukuvuga ngo ni isezerano rya kera none se warikuye muri bibiliya yawe nimuvuge ngo amen
kuko imana yakunza bari mwisi cyane uzatumyigira gute kitumitaretse ngufu ubwo gutamba no gutanga ari ikintu cyoroshye ubwo ari ikintu cyoroshye gitumitaretse ngufu kandi nigiye sha Paulo umunsi umwe Paulo na Barunaba ngo barigishije ahantu ngo bakora ibitangaza n'ibimenyetso n'imirimo ikomeye abubwo bwoko ngo baravuga ngo nimuzane ibimasa ngo baravuga bati Paulo tumwite Herume naho Barunaba tumwite sinzirindi zina ry'ikigirwamana kuko ngo Paulo niwe wari wavuze amagambo menshi ngo baba kera birukanse ngo bajane ikimasa Paulo teseni ati wapfuye kwita Paulo ari kuri Imana ngo babahite ikimasa gitangiye kuboroga baratanga ibitanga Paulo ngo arababuza baranga batoya ye natwe tuzi gutambira Imana ibi ngibi ntiwo bikora udafite Imana Paulo ngo arababuza ati reka tugume tuvuga ubutumwa reka bati sitwe Imana yanjye sitwe ubwo twabaga twari kumwe na babitebetebe bambwira ijambo ryanteye ubwoba bavuga ikanisa rimwe ryo mu minembe igakenke igakenke burya ngo mayi yateye aribo bafite ikibuga cy'ikanisa sikia intege nkeya ntizikaza zigutumuzana amakomanteri atariyo ikibuga cy'ikanisa ngo zari nka 50 nibaga ibimisaha bitebetebe yabitubwiye hariya irubavu ejo bundi tutaho nari nigishije aya majambo yo ati yigishe daye ni muyigishe mutabara abantu burya bamayi barado inka ziratemago ambwira irindi jambo ryantangaje aravuga ngo inka bamayi batemago nizapfuye gusa ikama iryama igapfa jewe nari mfite udu ariko ntibazi ijambo zagize gute zarapfa habaniye amaganga ntayisiganye ndamubaza nti none se gusengera izo ngizo mwabitekereje ati twabitekereje kuko ugutanga kwari kwaramuze erega ubutunzi udasangiye n'imana ubutunzi udasangiye n'imana idafitemo inyungu yoburindiri no izo ngizo zigakenke higakenke bari bafite ikibuga 50 nico kibuga ngo cyari mu minembe buryo bamayi baratera haba n'inka n'imwe igakenke tiyagenke haba n'inka n'imwe igakenke tiyapfuye baravuga bati inka z'ishororo turi mu kuzikura igakenke none umuntu nazoza avuga ngo ngwike turi mu kuvuga mukavuga ngo izo ngizo nazo nizo muri bibiliya nizo muri kuva no mu bandi ni gakenke abantu bigakenke bari hano nimugira amaboko abatari abigakenke n'abigakangara abatari abigakangara nabo ku runtu timuzi gakenke ha misiri tanda wabivuze ejo mundi turi rubafu na rubogoro si bene wanyu si baso na baso guko aho none muza mushaka ngo tugire gute mu gacwa ni mureke twebwe ubwacu n'ubutunzi bwacu tubuhe Imana turindwe nayo tubone protection umuntu arimo kugenda muri hashtag iyo bataragoheza protection uko nguko ubu uyirimo bazabagoheza protection tawe bituma umuntu arimo kwifuza protection y'Imana nimuvuga ngo amen nimuvuga ngo amen nimuvuga ngo amen nimuvuge ngo amen ese nako ngako ese bisho burya Mose yanze kuko Farawo asigarana inka zabo arababwira ngo ntidusige inka zacu ngo turajije kujya usarira abisirayeli ndi bavuze bati ntidusige inka ntituzobona icyo tugaburira abantu kubera kuko ubutunzi bw'abisirayeli bari babusangiye n'imana Imana yaravuze ati ibyo kurya mukindeke ahubwo biba ngombwa ikazi bicumba ikagenda igacumba ibitumbura iriya mu ijuru tutazi pi ifu itahinzwe mu isi sinzi aho iyo fu yagafi ikuru Imana yonyine ija mu gikoni
irakara ikareba utuntu turimo proteine na vitamine na ugacha gusha mu gitondo ngo bagasanga twuzuye ku byatsi bagatora gusaba kandi kibagaza abashyushye kubera kuko ubutunzi bwanyu mwabumpaye nanje nzobagaburira ariko Mose yaravuze ngo ntitwosiga inka zacu ntitwobona ico cyo gutambira Imana mu butayu iyo niyo shida bagiraga ishida yacu ibikintu cyo tuma dukomeza guhura n'Imana turirimba kandi ukavuga ngo Imana ni nziza nsubiza microphone nimba hari igisirimba gisirimbwa ariko jewe tubanza dutange microphone twebwe abahagaze hano umwami ni mwiza pe ngiye kukwaturaho rya jambo rero Imani ihabwe icyubahiro kikwiriye nimba hari umuntu ufite ituro nimba hari umuntu ufite ituro ashaka kuko yoherekeza aya magambo giye kwatura ibiseke ngibibira umwami ni mwiza pe ni mwiza pe umwami ni mwiza pe abantu barashaka batanu ntabwo igituye mu ihema wa wundi uhaye witerariye baduhaye baze ikigenige cya baze nti uruyuka inti bikenewe ikigi Imana yo mu misozi Prepa selefanda zaido skala bando Imana yo mu kibaya Hallelujah! Mukira,
uhabwe icyubahiro wewe ngiye kwatura ijambo mpabagaze mu bushobozi bwa mbwe mu yera imana ihabwe icyubahiro amen kurikije amavuta nasizwe n'imana ishobora byose imana ngorera nkurikije basogo kuri za Abrahamu fite umutima utanshira urubanza ngiye kukwatura ijambo ry'imana haleluya ninzoza mvuga ijambo wewe gusa uza wikiriza ngo amen bisobanurwa ngo bibe bityo iri turo utuye rigiye guherekeza uku kwatura to utar aya magambo uzoyashingira intahe mu izina rya Yesu imana ihabwe icyubahiro haleluya narababwiye kuwa gatanu umwana w'umukobwa ibukavu yarahari rukema twabasengeye mu nyuma yara ntabana bari bafite ndababwira nti aya magambo mbatuyeho muzoshinga intahe mukikiye ejo bundi ndi Kigali umwaka warushize barampamagara kuko umwana umwe umugore umwe yaragize imyaka n'imyaniko yarabuze umwana aravuga ati iya barabonye umwanya nguze burya bari bantumiye simbona umwanya ati muri babantu watuyeho ya magambo atumwe yabyaye ti yabyaye ati ntuwuhe baramumbwiye aiwe umunezero warunishe we imana ihabwe icyubahiro umwaka nk'uyu magingo nkaye uzobe wafashe iyi microphone mfite hano kuri iyi podium ushinga intahe kuko imana uko yari iri kera ariko iri n'uyu munsi kandi ariko izahoraho iteka ryose hari ikintu kikuzonze kikuteye ingorane kiri mu gutuma udasinzira imana idufashe akanya ko kuvaho kwaco naka amen muri twebwe hari abantu bari babuza amahoro uzi kubura amahoro kandi watekereza ikintu kiyakubujije tukibone abantu bari babuza amahoro kandi kubura amahoro ni cyago kibi imana iguhaye amahoro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti imana iguhereza amahoro arutayo womenya akura o stress zose nibwo byizeye vuga ngo amen imana iguhereza ibisubizo bikugwaho nk'imvura bikuraho inyasi zose mu izina rya Yesu imana iguhereze umugisha wa wundi ikibi kitaza kivangamo amaze gukure ku mivumo yose mu izina imana iguhereze inkomezi kucaha cyari cyarakunaniye kureka noneho nawe ugende uhabwe ubusinzi bwo kukireka mu izina ibicaniro byashinzwe ku buzima bwawe n'ibitambo byashinzwe ku buzima bwawe bikubuza gutera imbere biteza inyasa akazi kawe ndabisambuye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti agakiza k'Imana ya Abrahamu kaze gahora kabana nawe abantu barwaye indwara izo bavuze n'izo batavuze zishaka kukubuza amahoro no kugutera ubwoba ukiza indwara yawe mu izina agakiza k'Imana ya Abrahamu kabane nawe abantu bari bamaze kudendebukirwa bafite intege nkeya imbaraga zishobora byose z'urukundo rw'Imana zibuzuze gukomera kandi zibuzuze kugendera mu bushake bw'Imana nimba ubyemeye vuga ngo amen mani ishobora byose kandi imana yubuze sifa za Yesu Kristo uri imana izivuga bikaba uri imana izitegeka bigakomera uri imana y'ubuntu kandi uri imana y'urukundo mwami Yesu Kristo abarwaye muri twebwe bakire abarwaye muri twebwe bakire ari abarwariye mu bitaro ari abarwariye imuhira ab'indwara zagize kronike bizole faya ko prezena zayidondas aba baganga babwiye kuko bitagishobotse ariko byose bishobokera imana kuko uri imana ishobora byose kuko uri imana y'urukundo abakeneye abana abamaze guhebura abasi kuko bitagishobotse niba bahabwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwaka nk'uyu magingo nk'aya bazobe bakikiye
agakiza kimana kazagahora kabana nabo umwuka w'urushantege umwuka wo gusubiza abantu mu bubata umwuka wo gutera abantu ubwoba imyuka iterwa n'abarosi n'abafumu n'abakonikoni ndayisambuye mu izina rya Yesu ureka agakiza kawe kazagahora kabana nawe abizo le fire bre imyuka ya satani n'abadayimoni n'imyuka mibi yose nyihinduye ubusa ifata ubusa muri kano kanya agakiza k'imana ya Aburahamu kazagahora kabana nabo abakozi b'imana bose ubagenderere bahabwa imbaraga zo gusubira gukomera no ku munsi mubi urwaruka rwacu ubuzuza ubumenyi ubuzuza inkomezi kugira ngo babashe guhagarara badatsinzwe n'uburiganya bwa satani inyigisho zinzaduka turazisambuye mu izina rya Yesu Kristo agakiza k'imana ya Aburahamu kaje gahora kabana nawe ndagushimiye kubw'iki giterane mana abagiteguye ubahereza umugisha uhereza umugisha abashyitsi bacu uhereza umugisha bakugendeye uhereza umugisha basize ibyabo waravuze ngo umuntu wese wasize ibyabo ni maramia watapokea huku na mwisho watapewa ufalme wa mbinguni ubahereza ishuri jana ubahereza ishuri jana ubahereza ishuri jana ubahereza ishuri jana ibitero byose bibatera kubera kuko bahagurutse kugukorera ndabisambuye mu izina rya Yesu Kristo ari bo ubwabo ari abatware babo ari abana babo aho barara naho birirwa uzubana nabo mwami Yesu Kristo abafite umurimo wo kugukorera ubarinde ibyaha ubarinde ibyago ubarinde mwami Yesu Kristo ikintu cyose cyo babuza gukurikira Imana ahubwo agakiza kawe kazagahora kabana nato uduhereze kumenya neza tumenye icyo umwami wacu adushakaho amahoro ya Kristo azahora abana natwe aho dutaha dutahane nawe ureke ukomeze uganire n'imitima yacu tubone insinzi turuka kuri wewe ibiturwanya byose urwane nabyo ibituburanya uburane nabyo ubu umwanzi w'abanzi bacu ubu umukunzi w'abadukunda ureka agakiza kawe kazagahora kabana natwe ndabigushimiye kuko ubyumvise tugukomeye amashyi kuko ubyemeye ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu dukunda amen imana ibaheze umugisha twongere imana amashyi kubw'ijambo ry'imana twongere imana amashyi tuyikomere amashyi menshi cyane Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Turacyataramye. Noneho uyu mubyeyi araje kuririmba indirimbo imwe yindi. Yavuze y'umusaraba yaririmbye ngo amaze kuzuka ntiyagira iki. Nyuma yo gupfa ntiyagira gute. Naho nahasigaye.